wagiye ureka wa mukobwa, ubu ngubu nabuze n'igisuguti. Mwana reka rero mwigiceri ujye kugira biswi. Urakoze rero Imana iguhe umugisha uzakwijyanire mu ijuru. Iwe uzi ko cyitwaye? Yo, mbega umukobwa uhuye n'ibibazo, ukuntu yari amaye agaceri. Cecekaho nawe wakana k'agateramwaka, sinawe utumye banjyanira fone. Hawe mbeshyira bavuga ko abakobwa beza ari abashingwe, nimwe mutera umwaka. Ngendere naririra ibivuzo, nariraga amarira. Nushaka ugende wagateramwaka we. Ngubu n'umutabare w'umutabare, dore igisambo gicucu umunyarwanda kazi. Abeteze mu bivuzo urahuriza nkuriza ari kayida umbonimo ari shabab cyumuke kimwe cyawe cyangwa umenye umutwe ntasonde iwe kimfatire kimfatire do kijyaniye fone ah sinzo mwahuri ukikwaka ngiye ngira ganga gato nkakarinda urugumo ndeba nk'iki kibire kiba gisanze n'iturije mu mutima wavuka kikanjyanira fone mani utese Yitware n'ubundi Imana iri kukureba, Imana izakumanira. Arawe umukristo mu rugendo, komeza urugendo nanjye muri urugendo, ngiye kunyura inzira ya panya, nzaharanira kuba igisambo mu ntebe y'imbere kugira ngo Imana niza gukastinga izamera mu bisambo. Arawe tuzahurira Siyoni muri cya gihugu Imana asezeranyije Abanyayisirayeli. Ubwo igozi uri gukorera ijuru, Imana iri kukureba. Ubundi nta gisambo cyanyibaga, nakirutseho cyane. Ariko ubundi twara kataramagara bajya ku isoko ndumva bwangagura indi nime kushinyi kuminisi nyikishe nzajya mu ijuru ikimenyimenyi Yesu azaza nk'igisambo yatanze kandi atwe n'ibisambo mu ijuru bivuze ngo ibisambo nitwe tuzajya mu ijuru na pasiteri baratubwiriza bakatubwiriza Imana batazi tukaba turi urumva batari kutwiba kandi abapasiteri bazajya mu ijuru bivuze ngo ibisambo nibyo bizajya mu ijuru ahubwo mwihangire umurimo wo kwiba kugira ngo namwe muzajye mu ijuru bo mwizi tutayenda mbiguni what's up man Yewe ka mtoto wa mbuzi na za mwingine mbuzi telefone za pata hivi bandungu c'est vrai je suis vrai que ça m'aguri gisuguti urumva wari ama telefone mwe nanjye chapinge sha igisuguti na gihasa ele mba mbona ugashima sha ngo iki naze buse bamfata bakamvunagura amaguru wari kuhumurikira urumva sha umva ni njewe ugena ibyo ngomba kugwa sino niba atari ibyo urakuraho aba sister nabibye sha urumva Okay, aba wibye ndabazi, noneho mukanya ndaje nkura buri. Reka genda, bya danje. N'ukuri kw'inyota ndagapfusha irade, ndakura buri se. Tugo kuba abanyarwanda, iki cyana we barakubyeye baragutarwe cyangwa baragusekuye. Tabanye terabwoba sha. Uri ayi kaidas. Indes, ngiye nkuzihe. Ashkeda, fone se we nkuzihe. Shiri dore cyakijura cyanyibye dore iki. Atanga fone se cyane uyitanga. Indes. Urayizana n'uyiza. Nkuzihe se unza ni fone. Fone ya. Kamanyura. Kamanyura igihaza wakidegete. Ubundi nibi tujye tubikorera. Mutwa nyine sinabahaye fone byanyu se. Ariko ubundi Asura mbuzi na kwa telefone. Don't touch me na kwa telefone yanyu mfite uburenganzira. Deka mama horo na bahaye telefone yanyu.
Ferira turakoze. Reka ndebe telefone ubundi yari yakujyanye. Urabona telefone nziza gutya yari yibye. Ariko sheri, ko n'ubundi abakobwa tuzi ko ari mwebwe mama ufite amafaranga wakandemeye. Ushatse kuvuga iki? Ese ubwo icyo mvuga ntabwo cyumva. Wakandemeye kari mwebwe mama ufite amafaranga. Mba reka mbanze mubwire, si byo? N'ubundi si ukora se, kandi urabizi ngewe nta kazi mfite. N'ubundi wakandemera ngewe nkaba nguhaye aka gatushe kanjye. Aho yabika, nawe nshaka. Dore mfite tubiri. Mpereza telefone yawe, mpereza. Mba nkubwire, si byo? N'ubundi nari buzansangeyo. Urukwasa ye, uri seriyesi? Ya andi ya musiringi indege igwa yagurutse kampani kagura indi kumana urukundo rwawe nanjye akangaka ndagatsindira wallahi.